Reka duhinge, kuko ngo udakora ntakarye. Yego, reka duhinge, kuko ubunebwe ni icyaha kibi. Niba mudukunda, mukore subscribe, like na share ndetse na comment ku Bumenyi Buzima TV. Murabona inshuti zacu, reka twongere tubahe ikaze kuri YouTube channel yanyu ndetse n'iyacu Ubumenyi Buzima TV. Uyu munsi noneho dufite ikiganiro cyangwa se inkuru idasanzwe, aho mbere yuko dutangira, kora subscribe, like, share na comment, ubundi ubane natwe muri iki kiganiro kugera ku musozo. Reka dutangire noneho. Muhari. Turi inshuti kuva kera, ndakwemera cyane. Baka, nanjye ndakwemera sana. Mfite igitekerezo cy'ukuntu twakwiteza imbere. Good, kizane tubisoze nk'abasaza, faster faster. Ngwino twihingira umurima, tuwuteremo ibigori n'urutoki. Ko ntazi kurira insina, imineke nzayimanurane? Ndi umuhanga wo kurira ibitoki n'ibikomera, nzajya mbimanura. Reka duhinge, kuko ngo udakora ntakarye. Yego, reka duhinge, kuko ubunebwe ni icyaha kibi. Muhari, ngwino tujye kureba ibitoke byarakomeye, bimwe byanekeye hejuru. Burya guhinga nko gukina pe, tugende. Reka numve niba iyi mineke iryoshye. Ko nduzi nta mineke uterera bitesha? Ndacyatoranya imyiza. Nanjye manurira kimineke numve. Baka, reka nkwice, njye nta mikino mfite. Uranyica ngiye kukumanurira se rya ku mineke, nawe wumve sha, ndakwemera sana. Warunyemeje nuko nanjye ntoroshye. Kuva none sinzongera kubeshya no kugira ubusambo pe. Yego baka, kubeshya ni icyaha bro. Ubwenge bwari bwiza iyo butamenywa na benshi. Niba mudukunda, mukore subscribe, like na share ndetse na comment ku Bumenyi Buzima TV. Niba mudukunda, mukore subscribe, like, share na comment ku Bumenyi Buzima TV. Niba tugeranye hano, wakoze kubana natwe, kandi niba ino nkuru yagushimishije cyangwa hari icyo ikwigishije, kora subscribe, like, share na comment, ubundi ibiganiro byo nakagaruka. Bye bye.